Ufunguye Bibiliya y'Abakristo b'Abaporotesitanti ukareba mu ishakiro, usanga 3/4 bibanza ari urwunge rw'ibitabo byitwa Isezerano rya Kera. Urebye ku rutonde rw'ibitabo birigize, usanga rigizwe n'ibitabo 39 bito bibumbiye mu bice 4 by'ingenzi. 5 bibanza byitwa Pentateuch, ibitabo 5 bya Mose, bikurikirwa n'ibitabo by'amateka, ibitabo by'imivugo, maze hagaheruka ibitabo by'abahanuzi. Ubu bisa n'ibyoroshye rwose, nyamara mu by'ukuri birimo amayobera kandi biteye amatsiko cyane ubyiga. Ubu buryo bwo kwegeranya ibi bitabo mu rwunge rwitwa Isezerano rya Kera n'urwaranda rwa Gikristo rwadutse nyuma y'igihe cya Yesu n'intumwa. Mu rwaranda rwa kera rw'Abayuda byahoze mu muzingo umwe w'ibitabo kandi byari bifashwe nk'urwunge rw'inyabutatu rwitwa Tanaka, Tora, Navimu na Katuvimu. Impine y'Igiheburayo isobanura Tora bivuze amabwiriza, Nevimu bisobanura ngo abahanuzi, na Ketuvimu bivuze inyandiko cyangwa imivugo. Tanaka ikubiyemo ibitabo bimwe n'ibigize Isezerano rya Kera rikoreshwa n'Abaporotesitanti, gusa bitondekanyije mu buryo bunyuranye. Tora niyo ihwanye n'ibitabo 5 bya Mose. Ariko abahanuzi hakubiyemo ibitabo by'inkuru z'amateka 4 n'ibitabo 15 byitiriwe abahanuzi runaka. Nyuma y'ibi haza inyandiko, urwunge rw'inyandiko z'imivugo n'ibyanditswe nk'inkuru. Iyi miterere y'inyabutatu rero mu by'ukuri ni iya kera pe. Ikomozwa mu nyandiko za kera z'Abayuda, urugero nka Dead Sea Scrolls, imizingo yo ku nyanja y'umunyu, The Wisdom of Ben Sirach, ubuhanga bwa mwene Siraki, ndetse na Yesu w'i Nazareti yabivuzeho. Ibi kandi biterwa n'uko imiterere y'iki gitabo cy'inyabutatu irangwa n'uko imitunganyirize imeze nk'iyi mizingo ubwayo. Ubyitegereje neza, usanga buri muzingo wose uhuzwa neza hifashishijwe uturangamirongo duhuza buri muzingo n'uru rwunge rugari rw'inyabutatu. None se ninde wakusanyirije hamwe ibiri muri iyi mizingo? Ni ibintu byatwaye igihe. Bamwe mu byamamare bagize icyo bakora bavugwamo nka Mose cyangwa Dawidi, ariko abenshi mu banditsi kugeza ubu ntibazwi. Muri Bibiliya bitwa abanditsi gusa cyangwa abahanuzi. Iyi mizingo y'ibitabo, amateka ya Isiraheli niyo yagiye asobanura imiterere yayo. Ubwo ibiragano by'abanditsi ba gihanuzi bakusanyaga inkuru za mbere n'imivugo, babihuriza mu rwunge runini rw'inyandiko, hanyuma bakaza guhindura izo mfashanyigisho zose isomero ry'imizingo ihurijwe hamwe ari ryo Tanaka. Biragaragara mu byanditswe muri Zaburi n'abahanuzi ko aba banditsi ba gihanuzi bizeraga ko umwuka w'Imana yayoboraga iyi nzira byacagamo yose, kugira ngo binyuze muri aya magambo y'abantu, Imana ivugane n'abantu bayo. Niyo mpamvu bahaga agaciro izi nyandiko, bakaziga ndetse bakanazishyira mu rwunge rumwe. Ntabwo itariki zizwi neza ku birebana n'igihe imitunganyirize yasorejwe, ariko hari mu binyejana bya nyuma mbere y'igihe cya Yesu. Mu miterere yayo ya nyuma, Tanaka itanga imisobanurire ya gihanuzi y'amateka ya Isiraheli avuga ko yerekana imigambi y'Imana yo gucungura isi yose. Kandi kubera ko tutabasha gusobanura ibigize urwunge rwose nk'uko biri muri video imwe, ni ingenzi kugira incamake y'ibiri muri iyi mizingo. Ibitabo bya Mose bitangirana n'Imana irema ikanaha umugisha uruhande rukomeye rw'umutungo nyawo, isi yacu nziza. Nuko Imana yishinga ikiremwa cyerekana ishusho y'ubumana, umuntu cyangwa Adamu mu Giheburayo. Imana ishyiraho ibiremwa abantu ngo batware isi nk'abami n'abamikazi b'ibyaremwe. Nuko ikibazo kikabaza niba bazizera ubwenge bw'Imana ngo batahure icyiza n'ikibi, cyangwa bazagundira ubwigenge maze ubwabo bakisobanurira icyiza n'ikibi. Ariko hariho ikindi kiremwa kiri kumwe n'abantu, inzoka idasanzwe. Yigometse ku Mana nuko ishukashukira abo bantu ngo mu bugoryi bace ukubiri no kugira neza kw'Imana. Bityo abantu batandukanywa n'isoko yabo y'ubuzima bw'ubumana, maze birukanwa mu ngobyi y'umugisha ngo bapfire ku gasi. Bahera ubwo abantu bakomeza kujya hirya no hino no kwisobanurira icyiza n'ikibi, maze ibintu birushaho kuzamba vuba. Bubaka imijyi igwiriyemo urugomo no gukandamizanya, byose biganisha ku gushinga urufatiro rw'umujyi witwa Babuloni, aho abantu ubwabo bishyira hejuru y'umwanya w'Imana. Aha rero niho ipfundo ry'inkuru n'amakimbirane yo muri Bibiliya rizirikiye. Imana ishaka guha umugisha isi yayo no kuyiyobora inyuze mu bantu, ariko ubu abantu nibo kibazo. Bari munsi y'ubutware bw'ikibi, ni abapfapfa, kandi bareba hafi, kandi baragana inzira ijya mu kwirimbura ubwabo. Ibi byose ni imiganda y'igisubizo cy'Imana. Dukeneye ubwoko bushya bw'abantu. Nuko Imana isezeranye ko hari umuntu mushya uzaza utazashukwa n'inzoka, ahubwo azayijanjagura kandi nawe ajanjagurwe nayo. Uhereye aha, inkuru ikurikirana inkomoko ku mugabo n'umugore, Aburahamu na Sara. Imana ibaha umugisha w'ubumana umwe n'uwo yahaye abantu ku rupapuro rwa mbere. Nuko bava i Babuloni bagana mu gihugu gishya gisa na Edeni Imana yasezeranyije guha umuryango we. Igikurikiraho ni inkuru y'umuryango wa Aburahamu. Ibiragano 3: Aburahamu, Isaka na Yakobo, bakurikirwa n'abahungu 12. Ibyiringiro byacu birazamuka kugeza dusomye inkuru y'imiryango yabo inegetse kandi yisenya. Bavuga ibinyoma, bakariganya, hafi kwicana, utavuze iby'ubusambanyi biteye isoni bakoze. Ariko se n'iki wari witeze nyuma y'inkuru yo mu ngobyi? Ni abantu. Nyuma umuryango wa Aburahamu wisanga wahungiye muri Egiputa. Uku kunanirwa kose k'umuryango wa Aburahamu kurema amateka y'umwijima mu bihe bigufi by'ibyiza by'ayo mateka. Imana ikomeza kugirira neza abo bantu.
ndetse ikorana n'ab'igihango cyitwa isezerano, ko izabacungura kandi igaha umugisha abantu bose ibinyujije muri bo. Uko bizashoboka uko, byo ntibyari bisobanutse neza. Ariko umuryango wa Aburahamu ubaho neza cyane mu gihe baretse kwipfundikanyiza mu bwikunde bwabo, ahubwo bakizera isezerano ry'Imana bafite ukwizera gukomeye. Kuva ubwo umuryango urakura. Byarangiye babaye imbata z'Abanyegiputa, nuko tukabwirwa iby'undi muntu w'ingenzi muri Tora, ari we Mose. Imana imuhagurukiriza gutabara Abisirayeli no kubageza ku musozi aho bose bahendahenderwa kugirana isezerano ribahesha kugirana isano n'Imana. Bahawe amabwiriza 613 azabafasha mu mibanire. Amabwiriza ngenderwa yo kubahindura ubwoko bushya bw'abantu bazamenyekanisha Imana mu isi. Nuko Mose ahagararira iki gikorwa cyose kuko ari umugabo ukiranuka. Niwe muhanuzi nyawe ubwira Abisirayeli ijambo ry'Imana. Ni nawe mutambyi ubaserukira imbere y'Imana, ndetse yitwa umwami, umuyobozi wa Isirayeli n'umucunguzi mu gihe cy'ibyago. Ariko uko Tora ijya mbere, Abisirayeli barushaho kunanirwa. Bahoraga baca inyuma y'isezerano ndetse na Mose akigomeka ku Mana. Urebye, Tora irangira Mose ahanura ko Abisirayeli bazakomeza kunanirwa nubwo bagiye guhindura igihugu cy'isezerano, kandi ko bizasoza bongeye kujyanwa bunyago nanone. Ariko afite ibyiringiro ko Imana izasohoza isezerano ryayo ryo kurokora Isirayeli. Umunsi umwe azasibanganya intege nke zabo, azakiza imitima yabo yikunda kugira ngo babashe gukunda Imana by'ukuri no kubaho. Nuko Mose arapfa. Ariko rero interuro zisoza umuzingo wa Tora ziratangaje, zisingira iby'ibihe bizaza, maze tukumva abanditsi ba gihanuzi batunganyije Tanaka bagaruka ku nkuru ya Mose mu ndorerwamo yabo, bakatubwira ko ntabwo mu mateka ya Isirayeli higeze habaho umuhanuzi uhwanye na Mose. Icyama hakabaho undi muhanuzi w'umutambyi kandi ari n'umwami nka we. Nuko rero tugiye gukomereza mu bahanuzi. Barimo ibyiciro bibiri. Icya mbere, abahanuzi ba mbere. Ibitabo 4 bigizwe n'inkuru zivuga kuri Isirayeli mu gihugu cy'isezerano zanyujijwe mu ndorerwamo yo mu minsi ya nyuma y'abahanuzi. Ibintu bitangira ari byiza mu buyobozi bwa Yosuwa. Tubwirwa ko yayoboye neza kubera ko yari ameze nka Mose, yahoraga yibwira ibyanditswe ku manywa na nijoro. Ariko bikiraho na Yosuwa byaramunaniye, ariyo ntangiriro y'urugendo rurerure Isirayeli yagize ruyiganisha ku kwisenya kubi, nk'uko inkuru ya Mose no mu ngobyi byabisuraga. Izi nkuru zibanda ahanini ku kunanirwa kw'abami ba Isirayeli, abahanuzi n'abatambyi, uburyo babeshya, bakariganya, bakicana ndetse bakunamira ibigirwamana. Urebye, ni ibicumuro by'igihe kirekire byo kumena amaraso bya ba sogokuru byagiye byisubiramo. Ariko hari n'abandi bake bakiranutse. Imana ishimangira isezerano ryayo ryo guha umugisha abantu binyuze mu muntu mushya. Azaba ari umwami uzakomoka mu muryango wa Dawidi. Kandi ubonamo inkuru zimwe zerekeye abantu na Dawidi cyangwa Salomo bagize ibihe nka Aburahamu byo kwizera Imana, ariko ntibirambe. Ntiwabimenye. Umuryango wa Aburahamu basoza basubiye aho batangiriye, batsinzwe bakajyanwa bunyago i Babuloni. Ariko wibuke, iyi nkuru yose ivugwa uhereye mu ndorerwamo y'abahanuzi ba nyuma, kandi bazi ko itazarangirana no kujyanwa bunyago. Uku niko bateguye izi nkuru z'ahashize ha Isirayeli nk'ibyerekana ibyiringiro byabo by'ahazaza. Ubwo Imana izatabara ubwoko bwayo ibikuye i Babuloni, izohereza uwo mwami mushya uzaba umeze nka Mose na Dawidi na Salomo mu minsi yabo myiza. Mu by'ukuri ibi nibyo igice cya 2 cya Nevimu, abahanuzi ba nyuma, kivugaho. Birimo ibitabo 3 binini n'ibindi 12 bigufi byitiriwe abahanuzi bihariye. Iyi mitegurire igendereye kwibutsa abatatu bongeyeho ba sekuruza 12 bo mu itangiriro, inkuru zabo zo kunanirwa ariko zarimo imbuto z'ibyiringiro by'igihe kizaza. Iyi mizingo y'ibitabo by'ubuhanuzi yuzuyemo urusobe rw'imirongo yambukiranya ihuza amateka y'ibitabo bya Mose n'abahanuzi, kandi igakomeza inkuru ijya mbere. Umurimo w'abahanuzi ba Isirayeli wari ukumera nka Mose, gushinja Isirayeli ya kera kunanirwa no kononekara, no kubaburira ku byerekeye ingaruka zimirije. Umunsi w'Uwiteka warangiye batsinzwe bakanajyanwa bunyago i Babuloni. Ariko abahanuzi basezeranyaga abantu ko Imana yari ifite umugambi, kweza abantu bayo no gushyiraho Isirayeli nshya izayitunganira nk'uko Aburahamu yayitunganiraga. Bazabaho mu isezerano rishya rigenga imibanire yabo n'Imana ku ngoma y'uwo mwami wasezeranijwe, uvugwa ko ari Mose mushya, ariko witwa izina rya Dawidi. Niwe uzabaje kugarura umugisha w'Imana ku isi yose. Umusozo w'ibitabo by'abahanuzi Nevimu ni nk'uw'ibya Mose Tora. Hari icyitonderwa dukura mu banditsi ba gihanuzi ba Tanaka. Bagaruka ku nkuru yose y'amateka kugeza ku gihe cyabo, kandi bakangurira abasomyi gutegereza kuza k'umuhanuzi mushya umeze nka Mose, uwo bita Eliya. Azatangaza kuza kw'Imana ya Isirayeli ngo yeze ndetse icungure abantu bayo. Duhereye aha, dukomereje mu gice cya 3 ndetse cya nyuma cya Tanaka, ariyo Ketuvimu, urwunge rw'imizingo yihariye. Buri kimwe cyatunganyirijwe gusubiza amaso inyuma ngo gihuzwe n'insanganyamatsiko z'ingenzi z'ibitabo bya Mose n'iby'abahanuzi, no kuzagura kurushaho binyuze mu rwunge rw'impuzamirongo. Urugero, umuzingo wa zahabu rutangirwa n'imivugo 2 ifite aho ihurira n'itangiriro ry'ibitabo bya Mose ndetse n'iby'abahanuzi. Muri Zaburi ibanziriza izindi, duhura n'umukiranutsi usobanurwa nka Yosuwa mushya, umuyobozi utunganiwe wibwira ibyanditswe.
ameze nka wa mwami wasezeranyijwe na Mose kandi ni nk'igiti cy'ubugingo cyo mu ngobyi ya Edeni. Zaburi ya 2 rero irondora uwo ari we. Umwami wasezeranijwe, umwana w'Imana ukomoka mu muryango wa Dawidi, niwe gutsinda ikibi kiri mu mahanga no kugarura umugisha w'Imana ku isi. N'ahasigayeho umuzingo wa Zaburi higisha ubwoko bw'Imana gusenga mu gihe bategereje ibyiringiro by'igihe kizaza. Hanyuma hakaza imizingo y'ubwenge isobanura bimwe mu bibazo bikomeye byagaragaye mu nkuru y'ibitabo bya Mose n'iby'abahanuzi. Igitabo cy'imigani gisa n'imvuga ya Mose muri Tora. Izera Imana, ube umwizerwa kandi wumvira, uzagira amahoro n'ubutsinzi. Ariko rero umubwiriza na Yobu bagaruka ku mateka aruhije ya Isiraheli bavuga bati, yego twarabigerageje ariko ntabwo byoroshye. Ibi bitabo bitatu bitinda ku kiganiro cyimbitse ku bijyanye n'uko kubaho mu buryo bwuje ubwenge bivuze mu isi y'Imana nziza, kandi akenshi ibyayo bitera urujijo. Bibiri mu bitabo bya nyuma bigize Tanaka byanditswe bigaragaza uruhare rwabyo rukomeye. Umuzingo w'igitabo cya Daniyeli uvuga ku mateka maremare yo kunanirwa no kubabazwa kwa Isiraheli nk'inzira idasanzwe iganisha ku hazaza hashya h'isi. Umunsi umwe wa muntu mushya wasezeranijwe mu bitabo bya Mose n'iby'abahanuzi azaza, akazakandaganwa n'abantu nyamaswa b'ingambirira kibi, ariko Imana izamuvuganira maze imuzamurire kugira ngo ayobore isi mu mbaraga zo mu buryo bw'ubumana. Hanyuma umuzingo w'igitabo cy'ibyo ku ngoma wo wongera kubara inkuru yo muri Tanaka yose, uhereye mu itangiriro kugeza ku gihe Abisiraheli baviriye mu bunyage. Umwanditsi yibanda ku isezerano ry'Imana kuri Dawidi ry'umwami uzaza kongera guhuza ubwoko bw'Imana muri Yerusalemu nshya kandi anahesha amahanga umugisha. Imirongo ya nyuma yo mu muzingo w'ingoma wahujwe n'imyandiko y'ingenzi yo hirya no hino ho muri Tanaka. Bakomeza gushimangira icyizere cy'uko amaherezo bazava mu bunyage, baganisha ku kuza k'umunya-Isiraheli Imana izaba iri kumwe nawe kugira ngo azamuke yubake Yerusalemu nshya. Uko niko inkuru irangira. Tanaka ni urwunge rwateguwe neza hagamijwe kwegeranya imizingo ya kera y'Abaheburayo. Iyi myandiko itandukanye yo mu bihe byose byaranze amateka ya Isiraheli byashyizwe hamwe nk'inkuru imwe ivuga iby'igihango cy'isezerano ry'Imana ku bwa Isiraheli ndetse n'abantu bose. Yatunganyirijwe gusomwa no kwibwira mu gihe cy'ubuzima bwose umuntu akiriho, kuko aya magambo adasanzwe mu rurimi rwa muntu atanga ubwenge bw'ubumana n'ibyiringiro by'igihe kizaza bikivugana n'uyu munsi.